Bimwe mu byifuzo abivuriza mu bitaro bikuru bya Ruhengeri bifuza ko byakosorwa ngo ni ugushyira imbaraga mu kongera umubare w'abaganga, kuko hari igihe uza kwivuza ashobora kumara amasaha menshi atarabonana na muganga. Ibyakwitabwaho ni imyubakire ijyanye n'igihe, ku buryo n'abanyamahanga baza bakareba iyi serivisi irimo itangwa, bakongera bakareba uburyo abavuzi bakongera bagahabwa urwego ruzamutse rurenzeho. Mu by'ukuri, nk'ikintu twifuza hano, ibitaro babyongera koko, biri mu nyubako, bariho baragerageza, bakadufasha bakongera n'abaganga. Ikintu dusaba ni uko bakubaka ibitaro binini byaguye, ku buryo nk'urugero nk'iyo abantu bari mu bitaro muri rusange, mbese wabona ko abantu batabyigana. Ku bw'abaganga bakeya, ni ukuvuga ngo ushobora kuza hano ukaba wahageze mu gitondo, ukagera mu masaha 7 utari wagera ku muganga uri buze kugufasha. Bityo hakaba hoba igihe bakubwira ngo uzagaruke. Mu kurushaho kurebera hamwe uko izi mpungenge z'abagana ibitaro bikuru bya Ruhengeri zakemurwa, ndetse no kwihutisha imirimo yo kubaka ibi bitaro, aho bizajyanirana no kunoza serivisi zitangirwa muri ibi bitaro hongerwa umubare w'abaganga, Minisitiri w'Ubuzima Dr Sabin Nsanzimana ari kumwe n'abandi bayobozi mu nzego zigiye zitandukanye basuye ibi bitaro mu rwego rwo kureba serivisi zizimurwa mu gihe imirimo yo kubaka ibi bitaro izaba itangiye, ndetse n'aho zizimurirwa. Dr Muhire Philibert ni umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Ruhengeri. Nibyo koko, twasuwe na Nyakubahwa Minisitiri w'Ubuzima. Ni muri gahunda n'ubundi yo kureba uburyo ibitaro byatangira kubakwa. Nk'uko rero mubivuze, ibitaro byarazamutse bishyirwa ku rwego rw'ibitaro byigisha byo ku rwego rwa kabiri. Ni bimwe mu bitaro byazamutse n'ubundi kuri urwo rwego. Rero icyo bivuze ni uko mu by'ukuri murumva ko harimo gahunda yo kwigisha, kandi kwigisha bihera kuri serivisi, ubundi bihera kuri ubwo bushobozi. Ni ibitaro rero bigiye kongererwa ubwo bushobozi ku buryo bukomeye, byaba mu bakozi, byaba mu bikoresho. Inyubako zo niyo gahunda iriho n'ubundi abayobozi ba minisiteri bajemo, ni ukugira ngo mu by'ukuri ibitaro byongererwe ubushobozi bwo gutanga serivisi no kwigisha abakora umwuga w'ubuvuzi. Ubu rero turi no muri gahunda yo gusura aho izo serivisi zishobora kwimurirwa kugira ngo zitazahagarara, abarwayi bakomeze bavurwe. Muri rusange, imirimo yo kubaka ibitaro bikuru bya Ruhengeri ndetse no gushyiramo ibikoresho bizatwara asaga miliyari 75 z'amayero. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.